Ngiye kubatuza cyane mwese mukicye na Fresh Model Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya modeli z'amaribaya ya modeli nziza cyane, modeli zikunzwe, modeli zigezweho. Ubwo ya tino video yanjye nimba wayishimiye kura like, kuri subscribe, kuri na share, kujya muri comment hasi ushyireho igitekerezo umbwire uko wayibonye. Mubwira ngo ni Fresh Model Rwanda TV, ndabakunda cyane ku muzuri video ndabateguriye. Ngo komeza rero video naguteguriye, modeli ziracyaza imwe ku yindi, kandi video ni buri munsi. Uyu munsi zambaye video nkubwira ati kora like ni bino video wayishimiye, karobotara kwa subscribe wayikora, nkubwira kandi ibyo byose turabyikoresha.
murakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Made in Rwanda TV umbwira ati byiza biracyaza na ejo umusinde modeli nzabereka mbabwira ati namwe bamasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige.